Barafindarization ni uburyo bw'imikorere myiza kandi itanga serivisi inoze. Nanone barafindarization ni imitekerereze myiza yihuse kurusha network, ko imitekerereze yihuse ni nayo ikora network. Barafindarization ni imitangire ya serivisi yihuse nk'umurabyo. Barafindarization ni imikorere ihuzahuza indi mikorere yose ku isi, kandi umuntu yibereye ahantu hamwe kandi atanga serivisi igera kuri bose kandi ku muvuduko muri demokarasi yihuse. Icya mbere muri barafindarization, gushora imari mu bucuruzi bw'imitungo kamere, twese Abanyarwanda dufatemo imigabane shingiro, kandi rizabe n'isoko n'amasoko mpuzamahanga ry'imigabane muri bose, ibitsina byombi, abakuze, ibikwerere, ingimbi, abangavu n'impinja, impinja zose, nta vangura iryo ari ryo ryose mu Rwanda hose. Icya kabiri, indi ngingo ni ugushora imari nanone mu myubakire mu Rwanda hose, twese tujye dufatamo imigabane bitewe n'ayo buri Munyarwanda afite yo gushora muri iri soko rifite isoko ry'imigabane mu Rwanda hose. Bityo rero bizatugirira umumaro w'akatarabonekaho, tunitabira gukora ibihe byose, amasaha 24, iminsi 7, days and nights, the whole week. Icyitonderwa: barafindarization izaba uburyohe kuri bose kandi ibihe byose. Gatatu, buri mwana w'Umunyarwanda wese ajye azigamirwa kare, agurirwa imigabane shingiro mu mabanki yose mu Rwanda, naryo rizaba ishingiro mari bukungu bw'Abanyarwanda, tubateganyiriza pansiyo yabo y'ejo hazaza. Kane, kubera nta mukuru utagira mukuru we, nge Barafinda Sekikubo Fred nje nk'umusaza mukuru w'umuzehe w'imyaka 250 mu bwonko, ariko urebeye inyuma nkaba mfite 48 n'amezi 10. Bityo rero icyitonderwa gikomeye cyane, impanuro zose mbaha mutazazifata minenegwe, muzazikomereho, zizabagirira umumaro ukomeye cyane. Ibindi byose byaba ibi bya .com cyangwa iby'Imana bizabaho byose hano ku isi. Bityo rero nanone twese hamwe tuzahurire mu ijuru turi mutaraga. Cya gatanu, mukomere munasigasirane, musigasira gakondo zose z'Imana yaduhaye ku buntu tutaguze tutanaguranye. Aho rero tuzahereho kuri urwo ruzitiro duhange ibya muntu nabwo bizima. Bityo rero Imana izabiduhembera cyangwa ibidushimire kubw'iyo mpamvu ikomeye cyane yo kwitwararika. Mukomere cyane, mujye mutubariza ku gasaraba 250 78 34 28 6 2 2 w3.ruda.tk. Uyu ni umusaza w'umunyapolitike mwiza w'akataraboneka, umusaza ntangarugero, cyitegererezo ku isi yose, uje kwigisha kiremwamuntu politike nziza itogotera mu rutirigongo no mu misokoro, igahumekera mu bworo bw'ikirenge, abantu bakaba mutaraga bagatekereza neza nk'uko Imana ibyifuza. Murakoze, murakarama ku bw'iyo ngingo.